Tubipange nkwijyanire. Ntabwo wajyana ikimuga, agatsindwa. Kandi njye mba numva. Ntabwo wajyana umuntu ubana n'ubumuga. Umva gastorisi, maze nupfa bazampambe wowe bakurekere nkariya abahenge bose, ni ukuri. Umurambo wanjye uzasigara ukora iki? Nyine wowe nta cyaha uzaba ufite, mpita ko njye nimanukira mu mva, akaba ari njye wigiramo, kuko wowe bagakurekera nkariya ko nta cyaha uba ufite. We muri kumva ukuntu abagabo ari Ni indyarya. ukuri, ni indyarya gutese akari ku mutima agasesekara ku mutima. Nzapfe, intumbi yanjye bayisige ku gasozi. Aba ari njye Bahabwe muzima. Aba ari njye bashyingura kuko Ahubwo rero barapfuye bahagaze. Reka rurantutse. Oya, abaguhabwa uri muzima bakansiga baba barapfuye bahagaze. None se ubu ngubu njye ntabwo njya ngukurura, iyo ndebye ukabona ukavuga ati iki kintu kabisa, Sha, mba mbona wanyica wowe. Mu buhe buryo se? Mu buhe buryo? Ngize isoni. Ugize isoni? Ngize isoni zo kubivuga, ntabwo nabivuga. Niki umuntu nkawe ugiye kuzuza iryibiri, uretse ko wowe ntabwo uzasara, bajya bavuga ngo wuzuze iryibiri. Iryibiri ryaruzuye hagati aho. Niyo mpamvu- Ryararenze. Niyo mpamvu wapangutse. Ese ubwo iyo unyicaye uba uri kumva umeze ute? Nta nubwo ujya ungira kuraje? Ntabwo biri kuza fresh. Ntabwo biri kuza fresh, sibyo? Kandi uzakora ibara wowe. Nzakora ibara njyewe? Njya mbona uzarikora sha. Ibaze ko ndi gushaka kuzagusohokana kwa marishari. Aya. Nuko ari gacanga. Nambaye akabikini. Wambaye akabikini, uri kumva? Ariko nituva kwa marishari wita ko nyitamira vuba cyane. Umaze no kugira ibiro we. Sha, bitaza. Ibaze ko ubu ngubu nari maze guhita nkokinga nona. Oya. Imbere cyane. Nga ndi muzima, ntabwo ndi nka bya bindi byirirwa bigutemberana Uzi ko wabishatse? None se ntabishaka? Rega ndi muzima. Kano kanya, amasegonda 2. Aka kanya aka ngaka. Ibyo ni ibibazo. Mbaza ngo udashaka kuvuga iki? Reka tuvuge ibishegu. Ntabwo nabishobora. Ntabwo wabishobora? Ndagira isoni. Ese ufite isoni z'iki? Kubivuga. Ibishegu se? Reka dutahane none aha ngaha. Dutahane? Yego. Uri kumara iki? Ngo? Dutahane? Reka dutahane. Hanyuma? Si ubwo ntabwo ubyumva? Nyine Reka hanyuma dutahane. bigende bite? Nyine reka dutahane, njyewe ndi kumva ngushaka, ndi kumva nshaka umugore. Uranjyana hehe ubu ko? Ndi kumva nshaka umugore, kandi ndi kumva ngo ari wowe nshaka uyu munsi. Rero tugomba gutahana, kandi nta burage mfite, sérieux pe, bitekerezo dore na keza. Yo, ndakwica. Vuga izina ry'Imana uretse kunkotoza. Ntabwo nagufotoza. Ibaze ko nta wundi muntu nari negera mpereza ikibizo, ariko dore ngenda kuvuga mu Ndakwica. Yiga. Ndakwica, ndakuriga. Ese ubwo ko abandi bakiba babishyuje ngo ndi kukiguhera ubusa? Hari akantu numvishe. Ni umukobwa yahamagaye umutipe, urumva? Yego. Bari kuvuga mu Giswahili, aramubwira ngo ewa nyine umutipe, umukobwa yari ari guhamagara umujama ngo nyine ngo aze amutere, urumva? Amutere? Aho nyine umukobwa agende aho umuhungu. Ubwo wajya uvuga imbwa mu mazina yazo. Ntabwo nabishobora, mbabarira. Amurongore se? Yego. Ese Murakoze. kumurongora ni ukumutera? Nk'uko naza njye nkakurongora. Yego. Bivuze. Noneho nk'uko naguhamagara nkakubwira ni itima yawe. Uhita unampamagara. Ndongoresha. Wasanga ari nako uri Kandi kugutera kumpamagara. story mine. Wasanga ari nako uri kumpamagara, nanjye nkaba ikigoryi. Reka mbanze ndangize, nako nsoze kuvuga. Nuko arangije aramubwira ati none se, ati ko ndi kumva ngo ushaka waje ukandongora. Umujama ati reka reka. Umukobwa ati uranyimye, ati ariko abahungu b'iki gihe mwarasaze, ati njye ndi kubiguhera ubusa, ati sha gumana boro yawe. None se? Ati gumana boro yawe, ndabizi ejo cyangwa ejo bundi uzampamagara nanjye nzakwiryaho. Ariko ukuntu yabivuganaga agahinda. Ndavuga nti, Ari wowe wakora iki? Ari wowe bibayeho wakora iki? Harya Merine yakoze iki? Intego Merine, musubize Merine, nubwo nta n'umugabo azamubona nyine. Yego, umugabo ntabwo muteye Ntabwo ibuye. yamubura. Ariko nyine ngo nkanjye ngo yaba ari gutya. Oya. Se njye nakora kuri Heineken koko? Cyakora ntese ubwo Heineken Heineken niyo nini. Ese kariya yasizemo? Ahubwo nkibaza aho yashyize noneho umuperida nawe wari hatari. Ariko Ushaka birarenze. iyi nka. Ni Primus ahubwo. Ubutaha gukoresha Primus. Ariko nta n'isugi kibaho. Se nkawe wakubona muze yavuga ngo uri isugi, kandi uramaze kwivugira ngo iryibiri ryaruzuye. Ubu none Byararenze. nanjye naza nkirirwa nigira uko ntari ngo ndakwemeza ngo iki n'iki, kandi Ntabwo byaba. akaguru kajyamo. Ikirenge mfite nk'icya rugaju ntawe cyagikora. Ahubwo mba mbona none uraza kumpa nka kwa kundi kw'ejo. Ubu se wagira ngo naraguhaye wakinuwe? Mbaza ngo ndi gushaka kuvuga iki? Ndashaka kumpa nka kwa kundi kw'ejo. Harya ejo naguhaye ute? Ejo nyine we ibuka uburyo ejo wampayemo, nanone nibwo uri bumpemo, kandi nzanakwitura. Ejo warampaye. Ayi kamana we! Siko wakoze iyo bwabaga we. Oya, buretse nyine, buretse umva nyine, ujye buretse umva nyine. Uri umukristo? Uri umukristo? Ntabwo uri umukristo. Biragoye ko Abanyarwanda bakumva ukuri kwanjye nawe. Ngaho urahira, ejo ntabwo wampaye, kandi wampaye neza, njye narabyishimiye. Baye nka wa mugabo wantambutseho ngo do ngo uyu nanjye namuhaye 20. Oya, wa wundi we, wa wundi ni burage ziwe, ariko njyewe nawe urabizi tubiziranye. Ikimenyimenyi cy'ukuntu tunabiziranye, ku ibere ryawe nimba hatari ikibibi, reka turebe ko hatari ikibibi. None se nyine we Ninjye ereka ugomba Abanyarwanda- gusubiza ikibazo. Ereka Abanyarwanda kuko akana. None se mbereka amabere yanjye? Nta kibazo se. Ego, wa mwega Hari we. ubwo se uri isugi? None se niba ntari isugi? Hariho akantu k'umukara hano, narakubajije ngo ni agaki, urambwira ngo uyu ni umwana. Wabwira ati: "Se chérie, uyu umwana ari hehe ko utari kumwonsa?" Ngo hoya, ngo uyu ngo bamwita umwana. Ngo reka turebe nidusanga hatariho umwana, akantu ngo bita umwana, nimba ari umwana sinzi ukuntu baba bagateguye. None se nidusanga ntawe uriho urankora? Ndaba nsinzwe, ngenda naguhereza 10,000, ndabanza mbiguhereze cash imbere ya kamera, imbere y'Abanyarwanda, nta kibazo pe. Uvuze ngo hehe? Hano. Hehe ah. Ku ibere, ku ibere, ku ibere. Ese kumanuye? Ikindi kandi dusanga hano hatariho tatouage, nidusanga hano hatariho tatouage, Urambonera di. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, njyewe nzaba nsinzwe. Rata. Ukumva? Rata. Kandi n'ikindi Yambonye. gihe, n'ikindi gihe ntimuzongere kumva ukuri kwanjye. Uyu muntu ni umugore wanjye imbere n'inyuma, kandi sha. Ah, bazambuza abagabo mwuka bya uzatuma ntabona umugabo wa Gusa urabona mugabo. ndimo kugeza ubwo wanyihakana imbere ya kamera. Uroza ubwo ndi uwo mu gikoni, nta nubwo wanyemera ndi imbere ya kamera nyine ndabibonye. Rata ari kubabeshya, urumva, kugira ngo niduhura nyine muzange kuntereta mugere mufite umugabo. Tata, uyu mukobwa namugize nka supaneti, nakigize déchiré, muranyumva neza? Urumva ahantu njye nageze, njye Ruganzu, we nta kintu wakora, si byose ndabeshya? Kandi bigomba guhinduka. Noneho nitwongera guhura, muri kubyumva rata, nitwongera guhura nzarenzaho, noneho nzarenza aho ejo nagejeje kugeza ubwo ibaze we k'ejo nahoze ndimukora, akajya ambwira: "Urakoze chérie, urakoze chérie, urakoze chérie." Njye nari ngira ngo ni ukurira, burya byari ibyishimo by'amarira. Mbabarira, reka numve, sibyo mu byumba no kugira ngo ndi kubabeshya. Do wumve ngaho ngo ukuntu ataka, mwumvise ukuntu ataka, ataka neza, niwe wa mbere. Ndakubaza, nongere nkubaze, chérie, bwira abanya aho mwabyumvise ko yitabye karame. Chérie, ngabwira Abanyarwanda nimba uzi kunyonga igare. Bwira Abanyarwanda dusoze ikiganiro nimba uzi kunyonga igare. Ntabyo nzi. Ariko imvura urayigusha. Aho mwabyumvishe, imvura urayigusha. Imvura ni ibiki? Soza ikiganiro, soza ikiganiro. Harya nagitangiye? None ngisoze, reka ngisoze, duhite ko tujya n'ahantu nongere nkurya akandi. Kaha. Ejo numpa nza kurya k'inyuma. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, muri abantu beza, muri abantu b'Imana, Imana ijya ibaha umugisha. Uyu ni wa mugeni, umugeni wacu mwiza wa kera, w'ubu, byose nibyo. Ni uyu nguyu twari twahetse, kandi mugomeze mukarebe kariya gafilime ni keza. Tuzabereka n'umukwe, ariko umukwe wacu ntabwo ari imbwa, nta mukwe w'imbwa ubaho. Rero mukomeze mugubwe neza, munyarukire kuri Maneri Entertainment muturebe, biraryoshye biruta n'isukari n'izina rye, biryoshye kurusha uko numvisha aryoshye. Ngaho. Ibaze ko biryoshye kurusha uko numvisha Birandusha aryoshye. kuryoha. Hoya, ibi bikurusha kuryoha biri kuri Maneri.